ntago biri buze koroha rero ahangaha ndi still baranyibye bapfumuye inzo yanyose barayisahura urabona ibikora mutubabarire ndabwo dusanzwe twiba twafashe iwe ibyo twakoze n'inzara biduteye ari n'amafaranga yawe n'abagome bari barabigutije ngewe inzara yarabyenga kwiterera boro mwana ubwo se turi kubimbaza ngande muzajya muranja twe twitwe n'inzara n'ejo nzabijyana mutubabarire unaremeye banzasebuga unaremeye Gwino kamerama Gwino ciao Gwino reba ko ibyo bintu ari ibyawe mwana wanjye Birebe neza ndi kubona byuzuye nta na kimwe kibuze muganga warakoze cyane reka nze ndebe mu gihe ndegereje kubijyana byose ntabwo ndabiterura kambe njyanye bimwe ibindi ndaza kubishikira ndakibaza umuntu wo kwizerwa ushaka kuvuga igira hino uyu kamera ukora kuri uyu kameraman ibyo ndabitinya humura nawe impera igihano iyi ni imbuto yawe ni rwa rugendo nkubwira ko ndimo muri imi aho ndimo kugenda visitinga kandi nanone nkabasha kwita kuri gahunda zo kubanza kumenya abaganga gakondo ikijyanye n'imivurire yabo bakora gute biba byifashe bite sometime rero niyo mpamvu tuba tugomba kubanza kumenya se aho twamenya korera turi bumugereho turamutungura tuze kumenya uburyo ki avuramo iyo bitadukundiye ahenshi twahura n'ibibazo byinshi biba bigiye bitandukanye ariko iyo bidukundiye tugerageza kuba twaganira nawe nanone bitadukundira tugakomeza izindi gahunda reka ngushimire cyane wowe tubana mu buzima bwa buri munsi ni Kigali 24 utarakora subscribe ndagushishikariza gukora subscribe like comment and share kugira ngo tujye tubasha kubana mu buzima bwa buri munsi mu biganiro mbagezaho ndacyari MC Seti nkuko bisanzwe gushimira cyane tugiye gutangirana turibuze kujyana no ku musozo w'iyi gahunda nerekeyemo baturangiye gusa uko biri kose ndahabona abantu benshi ariko ntago biri buze kunsaba kongera kuri bari abantu reka peti umva nkubaze nyaruka gato nkubwira bimeze fresh bakwita banyita Prince uruhano hafi inyobora ahantu hano hafi kwa muganga Kivumbi sinzi nakomeje kumanuka sinza kandi kare ndibukatire ariko uko biri kose bambwiye ati ninza kugera nabarije hariya kuri rapoto barambwiye ati ninza kugera hano muri kuboko kw'iburyo manuka mbariza ahangaha ari utuntu twimbinga Kivumbi uvura ibintu bijyanye n'ibintu nyine umuvuzi wa gakondo ego uwo muganga umufite amakuru ni umurozi ni umupfumu ni umuganga aravura niki nyine wowe ikiza ni uko wagira ukirebera nanjye mba mbona abantu bajyayo bagaruka ntago bizwa cyari n'umwana ariko ndahazi urahazi ni hehe tugenda tuyobora yamaze kubona rero umuntu ugiye kutuyobora tukaba tugiye kwerekera kwa Dr Kivumbi reka nizere ko turi buze kubana tubashe kumenya buryo ki akoramo akazi ke kaba kameze gute ese mu buzima bwa buri munsi ibyo bakora kuko biba ari ibyanyabyo nizere ko turacyakomeza tumanuka turakata urahazi neza nizere ko hano ntwaye arahanya ndahazi fresh ewana nahanga ubwo turageze nahaga ambo namaze kugera kwa wa muganga nababwiye watumye dukora urugendo tugiye kwinjira rero reka ndebe uko biza kungendekera kose cameraman umfashe tugendane kugira ngo tubashe kuza kumenya uko ibikorerwa hano biba byifashe hanyuma rero naga telefone ufite se ufite telefone wandindire se ko natinda hano ndindira hano nk'iminota ingahe ndaje ngura agafanta sibyo sawa ndaje nago najya nagushimiye sibyo sawa urakoze tumaze kugera kwa muganga ariko nago turi mwiriwe ego muganga arimo
kwinjira biba byemewe ko natwe turi abagenzi. Nimuze kugira ikibazo, nimuze kubona iyi mikorere ngo ibatere ubwoba. Ngende umunyamakuru mumeze muteze. Turaho turakomeye. Nta kibazo. Ntabwo bibabangamire kuba wenda mbaganirije. Oya rwose nta ribi, nta kibazo. Ushaka kuvuga asanga ihene navuze ibintu byo mu baganga ntabwo njya mbimenyeye. Turi abanyamakuru twe tuje gusura muganga, ari kumwe n'abandi bantu. Ari kumwe n'undi muntu turategereje, ariko ntabwo yari yarangiza kumuvura, natwe turamutegereje. Nawe waje kumureba tugusanze hano, ubuse we n'iki cyagufatishije urugendo kugeza uze kwa muganga? Ndabona wafashe ukuguru kwa kuzirikanya nuko ihene n'ijosi ry'ihene, uri kumwe n'ihene uri kuyishimashima, wowe tugusanze hano kwa muganga. Wowe wahaje mu buhe buryo bitakubangamiye watubwira? Ihene rero ni yanjye mu minsi yashize kuyizunguza, ariko uno muvuzi n'umuvuzi pe, kubera ko yaje kumvura amvura ihene ni yanjye ndayizanye, naracuruzaga bikanga kugeza ubwo mu nzu haje amakimbirane. Mu nzu hehe? Mu nzu iwanjye ku mufasha wanjye, kugera ubwo dutandukanye kubera kubana nabi, kubera ibibazo. Ariko naje kureba gutyo nza kuza kwivuza. Ko mbona uri umumama, ubwo ni umufasha cyane umutware wawe? Ni umutware wanjye. Nubwo ndaza ndivuza kubera ko najyaga ncuruza ibintu byinshi cyane bigahomba, ngayoberwa aho binyura, mbese ugasanga mu nzu huzuye amakimbirane, mbese bikantera ipfunwe. Ubwo nza kwivuza, ngeze hano baramvura, nibwo naguraga amatungo yanjye aragenda abaho neza, ndacuruza buno ibintu ni sawa, urabona kuntu meze neza, urabona n'itungo ryanjye ryakomotse ahangaha kubera kuza kwivuza. Tutagiye kure wenda nayindi kukubwira, ndi kubyumva mu bihe byashize mu rugo ntabwo byari bimeze neza, hari ibibazo wagiye uhura nabyo yego, ariko impamvu ki nyamukuru yakuzanye ahangaha? Impamvu yanzanye ahangaha nje gushimira muganga, kuko yamvuye ibyo bizazane byose aramvura ndakira, nje kumushimira kuko yanguye kure. Nawe urabibona iyi hene ni yanjye, muzo naje gutunga korora, nazorora, maze korora muzororotse niyi nayo irimo, bibaye ngombwa yuko nza kumushimira. Ikibazo we warahuye nacyo kugira ngo uze kubashimira muganga, ikibazo ubundi nyamukuru wahuye nacyo ni ikihe kibazo? Igire kure gato ndabona ntibiri kwipfuna, sinzi ndabona indeba nabi, ariko akoze cyane. Reka nda twegere n'aba ngaba, nahoze mbabwiye yuko twagerageje kugira dukora ibishoboka byose tubashe kumenya kwa muganga Kivumbi. Twaje kuhamenya rero, urabona ko maze kuhasanga bamwe mu bamutegereje cyane yuko ngo arimo kwakira abandi. Reka ndebe n'aba ngaba mbabaze, nimugire ikibazo twabavugisha bibaye bitabangamiye. Nta kibazo mwatuvugisha. Tugusanze hano kwa Dr. Kivumbi, ndakubona nayo bayita imbata. Yino ni imbata. Ndabona hano hari ibyo kunywa. Twamuzaniye icyo kunywa, twaje gushimira muganga Kivumbi. Nashakanye n'uyu mudamu vuba aha 2019. Ego. Tumaze gushakana akajya twita indi kavamo. Ubwo bigeze aho twagiye kubana baganga nako akajya twita indi kavamo. Agiye kubana turaje wa imaye nifite amane. Mwagiye kubana? Kubani baturangiye ku bandi baganga. Bakajya batwiba amafaranga, ariko tuza guhura n'umuvandimwe yavuye nyabyo aturangira kwa Dr. Kivumbi. Tuhageze ubwo ngubwo umudamu wanjye musobanurira ibibazo afite byo gutwita inda ikavamo, aduhereza umuti. Ubwo urabona umwana wacu ni mutoya, ubwo amaze amezi 10. Ubwo rero ni nayo mpamvu twaje kuvuze ngo tuvugana turi mu kwezi kwa kabiri. Uyu mwana uko biri kose yavutse nko muri 2020 na kangahe na kabiri itani. Yavutse 2022 kumwitura kubera yuko aho ushakaniye n'uyu mudamu wawe inda zavagamo byagendaga, sinzi ukuntu nari nimo kubyumva. Ihene ifite amahane warumbwiye? Inda zavagamo.
Ego ariko yaje abandi baganga sinzi ngo ukuntu byagiye